nkuko data yankunze niko nanjye nabakunze nimugume mu rukundo rwanjye ibyishimo byanjye bibabemo simwe mwantoye ahubwo n'inzira wabatoye maze mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto kandi imbuto yanyu igumeho nimujye mukundana nkuko nanjye nabakunze ntabagire urukundo ruruta urw'umuntu waramagaraye kubera inshuti ze icyumba ategetse ni uko mukundana urukundo rw'imana rwabuganijwe mu mitima yacu na roho mutagatifu twahawe mugire amahoro ya kirisitu bavandimwe turi ku cyumweru cya gatandatu cya pasika tuzirikane ku masomo matagatifu isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa cumi umurongo wa makumyabiri na gatanu kugera kuri ku wa mirongo ine n'umunani za buri dufasha kuzirikana isomo rya mbere ni ya mirongo icyenda n'umunani mu dukubo mirongo icyenda na karindwi isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya mbere ya mutagatifu yohani intumwa umutwe wa kane umurongo wa karindwi kugera ku wa cumi ivangiri ntagatifu turazirikana ivangiri nkuko yanditswe na mutagatifu yohani intumwa umutwe wa cumi na gatanu umurongo wa cyenda kugera ku wa cumi na karindwi uko data ya niko nanjye nabakunze ubu ni Yezu christ ubivuga Yezu christ yakunze cyane abe bari mu isi aba akunda byimazeyo kugeza ubwo aba apfiriye kandi azukira kubakiza gupfira abo ukunda no kubemerera kugira uruhare ku bugingo bw'iteka ni yo ndunduro y'urukundo urukundo rwuzuye ni rwo yezuye aho abigishwa be ariko twakwibaza tuti ni rukundo ki urukundo yezu aho be si urukundo nkururwa mpanguhe twebwe abantu twihimbira si urukundo ruhita cyangwa rw'igicagate yezu ati uko data ya nkunze ni ko twahishuriwe urukundo mana ni ukuvuga urukundo ndangakamere y'imana kuko ari urukundo data na mwana bakundana uru rukundo rwahozeho ntirugire intangiriro n'iherezo ruriho kandi ruzahoraho nta gihe kigeze kibaho ntibinashoboka ko cyabaho ko imana data yabaho idakunda umwana wayo yezu yezukirisitu ntibinashoboka ko yezu yabaho adakunda imana se twakunzwe na yezu yezukirisitu urukundo imana se amukunda iri ni ishema twahawe twebwe abantu'' Yezu kirisitu akomeza agira ati'' ''ni mugume muri urwo rukundo nkunzwe na data'' Yezu kirisitu ntago yishimira gusa kutwereka cyangwa se kuduhishurira cyangwa kuturatira urukundo mwana rumuhuza na se'' ''ntago ari uwo kutubarira uburyo akunzwe ntagarukiraho'' ibyo twabyita nko kutunopfesha kutwishongoraho oya ''yezu kirisitu aduha kugira uruhare kuri urwo rukundo ruhoraho aho iteka akunzwe na se'' ati ni mugume mu rukundo rwanjye yifuza ko dutura mu rukundo afitanye na se tukarushingamo imizi kandi tukarugumamo mu kudutumirira no kutwakira muri urwo rukundo rwo ruri muri kamere mana nyirizina yezu kirisitu anaduhishurira ibanga nyabuzima ryatuma tuguma muri rwo tukarushingamo imizi tukarukomereramo'' ati Nimwubaha amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye nkuko nanjye nubaha amategeko ya data maze nkaguma mu rukundo rwe'' amategeko imana iduha ntagamije kutubuza amahwema cyangwa se kutubuza ibyishimo ahubwo ayo mategeko tubonye ko ariyo abungabunga muri twe rwa rukundo n'ubuzima by’Imana bimwe twakira mu masakaramu mu masakaramu ntomatagatifu mu ijambo ryayo no mu nyigisho za kiliziya ariko se koko niba amwe mu mategeko y'abantu urugero nk'amategeko y'umuhanda aba agamije kubungabunga umutekano w'abantu ni gute ay'imana data itabasha kuyoba no kutuyobya yaberaho kutubuza umunezero oya ntibishoboka nta kibi imana yifuriza abantu ahubwo mu kuduha amategeko yayo ni uko iba ishakira bose amahoro n'umukiro kandi abemera gukurikiza amategeko yayo abemera gukomera mu mana mu kwemera mu kwizana no mu rukundo abo rwose barakira babaho kandi bakazabaho iteka ryose Yezu yezukristo akomeza avuga ati mbahamagariye gutura mu rukundo nkunzwe na data kugira ngo ibyishimo byanyu bisendere rwose yezu yezukristo niwe uharangwa no kudutumira no kutwakira mu rukundo akunzwe na se hariko tukibaza tuti ese ni ku nyungu ze oya ni ku nyungu zacu twebwe abantu mu gutura no mu kwigumira mu rukundo rw'imana ndetse n'ubwo abihamije agira ati ibyo hantu ngira ngo ibyishimo hantu bibabemo kandi ngo ibyishimo byanyu bisendere dore ahashingiye ubugingo bwiteka n'ubwo hantu n'ubwo ibyishimo by'ukuri umunezero uhoraho ni mu gutura no mu kuguma mu rukundo rw'imana Yezu yezukristo wazutse niwe rugero rwa muntu mushya niwe cyitegererezo kandi niwe utora abantu bose kugira ngo abahe kugira uruhare ku byishimo bisendereye ibyishimo by'igicagate kwishimisha bihita byo muri iyi si ntibikaduhume amaso ngo tubure guharanira umunezero uhoraho nubwo ibyo imana yaduhishuriye byose bihira abayikunda kandi byose bikaba ku nyungu z'abayikunda nyamara imana ubwayo niyo ihihebikana niyo ifata iya mbere mu kudutora mu kutwereka ibyiza bihoraho ituzigamiye imana bivuze mu magambo ya kimuntu ikoresha imbaraga nyinshi z'urukundo n'ukuri kugira ngo idushishikarizi ibyayo kuko ari twebwe bibeshaho iyo iriho yahozeho kandi zahoraho ibi bivuze ko urukundo ubu kirisitu ukwemera ukwizera n'ibindi byiza byose bituruka ku mwana ni impano y'imana kandi byose bibereyeho twebwe abantu no kugira ngo dukire yezu kirisitu abyemeje agira ati simwe mwantoye habwo n'ingihe wabatoye maze mbashyiraho ni ukuvuga ndabimika kugira ngo mugende mwere imbuto imbuto kandi zihoraho z'ubugingo bwiteka gutorerwa gutura mu rukundo rw'imana urukundo ndangamana bituma twera imbuto z'ubugingo bwiteka kandi bituma icyo dusabye data cyose tugihabwa byongeye gutura mu rukundo ndangakamere y'imana nibyo bibyara urukundo ruzima ruhuza abantu hagati yabo wakwihandagaza ngo arakunda abantu imana yiremeye atavomye mu rukundo ruzima rw'imana yaba abeshya ntiyabakunda mukuri yakwikunda Yezu nkizukristo ati nimujye mukundana nkuko nanjye nabakunze ntawagira urukundo ruruta urw'umuntu uharamagara ye kubera inshuti ze ati icyomba ategetse ni uko mukundana mwibaruwa ye yohani akomeje guhamya ko urukundo rushyitse ari urukomoka ku mana ati mutima zanjye ntidukundane kuko urukundo rukomoka ku mana kandi umuntu wese ukunda aba yarabyawe n'imana akayimenya naho udakunda uwo ntiyamenya imana kuko imana ari urukundo ukunda imana n'abantu ni we mwana w'imana urukundo rw'imana twahawe kandi tukarutuzwamo rurafatika ni umupesona rufite ubumana n'ubumuntu umupesona urwo rukundo ni roho mutagatifu urukundo rw'imana ni imana ubwayo ni roho mutagatifu paul mutagatifu aduhishurira neza ko roho mutagatifu ari we rukundo ruhuza data na mwana kandi ko uwo roho we ushyira mu mitima yacu urukundo ati urukundo rw'imana rwabuganijwe mu mitima yacu na ro mutagatifu twahawe tubisoma mu ibaruwa yandikiye abanyaroma mutwe wa gatanu umurongo wa gatanu muri make imana data umwana na ro mutagatifu ni imana imwe yegereye abantu kugira ngo bakire bityo abana bityo abantu n'imana twese twungwe ubumwe tubikesha aroho mutagatifu umuntu yatujwe mu bumwe bw'ubutatu butagatifu mu yandi magambo kubwo ari umutagatifu abantu bose babishaka bakinguriwe irembo ry'ukwemera rijyana mu ijoro mu isomo rya mbere twumvise ukuntu umukiro dukesha dukeshayizi christ wazutse ugenewe abantu bose hari abayahudi hari abanyamahanga hari abakiza ari abakene bose bakinguriwe amarembo y'ijoro igikuru kigomba kuturanga ni ukwemera ukizana n'urukundo umutware w'abasirikari witwaga koroneri we ntiyari umuyahudi twabyumvise mu isomo rya mbere nyamara kubw' inyigisho za Petero intumwa yatanze abigisha Yezu yezukristo wari we yezu yezukristo wazutse uwo mutware w'abasirikari witwaga koroneri yakiriye ukwemera amurikiwe na roho mutagatifu maze arabatizwa hamwe n'abandi benshi kubana n'imana kuba abana bayo si umwihariko wa bamwe ni umukiro ugenewe bose ni ukuvuga ugenewe abemeye guturwamo no kuyoborwa na roho w'imana yezu ni muzima urukundo Imana idukunda ntirwapfuye turwakiriye mu byishimo no mu bwiyoroshye bw'umutima niho twatura mu mutima w'imana kandi tukaba abavandimwe nyabo. mu gusoza inyigisho ba kirisitu bavandimwe tuzirikane ko turi mu kwezi kwa gatanu ukwezi kwa bikiramariya dusabe uyu mubyeyi aduhakirwe ku manana maze aturonkere inema zituma tuguma mu rukundo rwa kirisitu ari mu mahoro cyangwa mu makuba ari mu buzima bwiza cyangwa mu burwayi mu bukire cyangwa mu bukene twange shitani twemere kirisitu kirisitu uwo abe ari we wenyine dukurikira dukurikiza kandi twamamaza mugire icyumweru cyiza mwari kumwe na padiri teofile niyonsenga nsenga wa diyoseze ya nyundo